ubundi n'abasore babanze bumve n'ukuntu umukobwa aba yiyumva n'ukuntu aba ameze n'ukuntu aba yenda gupfa, ubundi usanga bitangira umukobwa agahura n'umuhungu yishimiye, yamara guhura nawe yagira n'amahirwe wa muhungu agasa naho amusabye ko bajya mu rukundo bagatangira urukundo, ashobora kubimusaba abimubwira mu magambo, ariko hari n'igihe ubibonera mu buryo akwegera kuganiriza gusa bakanimera agatangira kuguhamagara n'ibiki byose bigatangira rero bikagira aho ngaho bigashyuha cyane, byamara gushyuha burya nta kintu kiryohera umukobwa nk'urukundo. N'abahungu baryoherwa n'urukundo ariko abakobwa baryohera dabo, kubera yuko nk'uko twabivuze ni abantu bakunda kuryoherwa mu gutwi, kubwirwa amagambo meza, kandi muri kiriya gihe nyine bigitangira umusore nyine bagomba kukubwira ayo magambo meza kugira ngo akwereke yuko koko yagukunze, ko yumva mwagira ahantu mugera, ugatangira rero kwiremamo amashusho y'ejo hazaza. Niko abakobwa benshi bikunda kubagendekera, ugahita utangira kwiremamo amashusho y'ejo hazaza mu mutwe, ugatangira kurota mwabanye ukavuga uti Imana yanjye uyu muntu tubanye naba nsubijwe naba mbonye ijuru. Urukundo rero rukarushaho kugurumana rukaryoha cyane, mugatangira gukora ibintu n'ibindi, mugasohokana mukagira gute, hanyuma uko bigenda byisunika mumaze gusohokana inshuro zingahe, uri kubona biryoshye cyane uburyo muganira, uburyo museka, ibyo mukora byose ukabona ni byiza, noneho mukaba mwagira no kuri cya gikorwa nyamukuru, niba nakita nyamukuru igikorwa cyo gukora imibonano, nayo mukaba murayikoze mukayikora. Ariko ikintu gikunda kugora abakobwa benshi nuko noneho iyo mumaze gukora nk'imibonano utangira kurota noneho mwabanye, kumva ni ibintu biryoshye cyane, ukumva biraryoshye, kandi muri kiriya gihe kubera ko ruba ari urukundo ruri muri romance, rwa rukundo rushyushye, rwa rukundo ruryoshye, biba bikiryoshye pe, biba bikiryoshye, noneho ugasanga uranumva yuko ariko bizahora iteka ryose, ukavuga uti ibintu ntibizahinduka. Icyo gihe aba agufitiye umwanya wose arimo akoza kukureba, guhamagara buri kanya, agira gute, mbese ibintu byose ni wowe. Kubera iki? Nyine aragukeneye, aragushaka mu buzima bwe, agomba gukora ku buryo akwemeza ko ari wowe ugomba kuza mu buzima bwe. Ikindi kandi uba ukiri wa muntu utamwitayeho cyane, nawe ukizubaza, you know, ku buryo nyine ndabimusaba imbaraga nyinshi, bityo ibyo ngibyo byose akora bikakuryohera cyane, kandi ugatekereza ko ari ko bizahora. Noneho muri rwa rukundo rukiryoshye muri ya mezi ya mbere, reka mvuge nko mu mezi ya mbere, wenda mezi nk'atanu atandatu bitaragira n'umwaka, hari abakobwa benshi urukundo rwabo ruhita ruhagarara, rugahagarara kandi agishaka wa musore, noneho n'undi bakundana nabwo akabona byongeye bigenze kwa kundi, biratangiye urukundo ruraryoshye rurashyushye, akabona ni umuntu bashobora kuzabana, mu gihe atangira kurota ibintu byiza by'ukuntu bazabana akaramata, akajya kubona akabona wa musore atangiye kubivamo. Bikunda kubaho rero nyuma y'igihe runaka kujya kubona ukabona atangiye kugenda inshuro ya guhamagaraga zigabanya, ukabona umeze nk'aho utakimushishikaza, ugatangira kwibaza se amakosa nakoze n'ayahe byagendekeye gute. Icyo gihe rero utangira kugira impungenge, noneho watangira kugira impungenge uburyo uri bubyitwaremo nibyo bizadeterimina niba muzakomezanya cyangwa niba mutazakomezanya. Abakobwa benshi rero usanga batangira gukora ibintu bimeze nko kwigura kugira ngo umwereke yuko koko ukiri wa mukobwa yakundanye nawe, kandi ko bikwiriye ko mukomezanya, ugasanga utangiye kumuha serivisi nyinshi cyane, ukamuha serivisi nyinshi cyane, icyo ashaka cyose ukabura hari ndiyo, ugahinduka ndiyo bwana, ndetse n'icyo atatekerejeho ukamuha serivisi zose zishoboka, ushaka kugira ngo umwereke yuko nyine uhari, kadakwiriye kuba yakurenza ingohe. Ariko kenshi na kenshi ukuri gushaka kumuha serivisi zose zishoboka, urashaka kuba uhari, ndashaka kuba kuri ndi wawe nkakumesera, ndi wawe nkagutekera, ndi wawe, ugasanga ahubwo we arabifata nk'uko nko kumubuza guhumeka. Urimo urakora ibintu byiza et pourtant uri kumubuza guhumeka, warabibona nk'aho uri kumubuza guhumeka. Hahandi aho kugira ngo umureke aguhamagare, we aguhamagare, ugasanga noneho niwe utangiye kumuhamagara buri joro, amakuru bimeze bite, noneho kandi ugatangira kumubaza impamvu yiriwe ataguhamagaye umunsi wose, donc ukabona ugahita uzana ikintu cy'igihunga,
igihunga kikagaragara kabisa ko gifite kutakiri wa mukobwa wiyizeye yakunze wa mukobwa umeze neza wa mukobwa utageze icyo atwaye ugatangira guhungamana ariko nanone ukabona imbaraga urimo gushyiramo ntacyo zirimo gutanga ahubwo ugasanga birasa naho birimo kurushaho kugenda bidoba bikagenda birushaho kuba bibi cyane uko ushaka kugerageza kubigarura kubera iki kubera ko bya bintu nari ndimo ndakubwira urimo kugerageza kumukorera kugira ngo umwereke yuko akwiriye kukugumana ahubwo nibyo birimo kugenda bimucanga kurushaho mu gihe rero nawe ubwawe bikigucanga ukirimo kwibaza icyo gukora ukirimo kwibaza ikosa wakoze ukirimo kwibaza ikintu kiza wakora kurushaho ukirimo gutekereza impamvu atakikubwira kuri umukobwa mwiza ahubwo akaba ashobora gufata time agafata umwanya wakakubwira ngo nkeneye ko tuganira ubundi akenshi mu rukundo iyo umuntu akubwira iyo umuntu akubwiye ngo ndashaka ko tuganira tuganire ku byacu akenshi bituvuga uti ndapfuye ndarangiye none hagiye kubivamo burundu muri cya gihe rero wari urimo gukora ibyo bintu byinshi cyane bituma yigarura urimo kuvuga utarancitse bana yanjye none ndabigenza nte agahita akubwira ati ndashaka ko tuganira cya kiganiro gitangira kigutaka akubwira ati vraiment uri umukobwa mwiza you know ufite umutima mwiza akakutaka nyine akagutaka ariko akakubwira ati ariko I'm sorry ndi kubona ibyanjye nawe bitakiri gukunda ntabwo biri bukomeze akabara gukatiye noneho uvertoma akagukatira ku mugaragaro yamara kugukatira ku mugaragaro rero niba utangira kuvuga uti noneho semana yanjye noneho ndabigenza ntendakora iki